Bongeye kwirirwa mwana wanjye. Ndakumva cyane ikibazo wari wamfatite, ndakumva rwose, mbaduga mbisibise. Warambaza uti iyo bavuze ngo abakiriho bajya baragenda, baba bavuga iki? Uyu mugani urimo ibisobanuro byinshi, kandi ko icyo naba nkubwiye ni uko iyo umuntu afite ubwisanzure, akora icyo ashaka ndetse akajya iyo ashaka. Niyo mpamvu baciye umugani ngo abakiriyo bajya baragenda. Tuzakomeza tubiganireho kuko uyu mugani ufite ibisobanuro byinshi.